Yes, ni box box rero nk'ibisanzwe tuba tuganira ku makuru abahari hanyuma rero uyu munsi twafashe ingingo uko murabizi ko dufata ingingo tukanaganira ku makuru abari muri weekend cyangwa se teganijwe muri iyo weekend tuba turimo hanyuma uyu munsi twafashe ingingo igira iti ese amavubi yavuye muri Chan harabura iki cyangwa se ahagaze gute mbere yuko batangira imikino ya qualification z'igikombe cy'Afrika no muri kigomba kuzabera muri Cameroon naho bamaze iminsi bari bwo rero twarebaga ese mu bakinyi turaza kuremo ese mu bakinyi bari muri Chan ese ni bande bagomba kuba bakomeza ni bande bagomba kuba bakiyongeramo cyane cyane nk'abakina hanze y'u Rwanda ese abari gukina hanze y'u Rwanda bahagaze gute twaje kugaruka ku bakinyi bagiye batandukanye barimo nka Nini Sarike Salomo nibo turi buze kuba turebaho abakinyi nka Rwatubyaye Abdul nibo bakina hanze bakunze kwitabazwa mu kipe y'igihugu turaza kureba kuri Haruna Niyonzima tuze kureba ku bakinyi nka Ari Niyonzima nubwo we tutamugarukaho cyane kubera ko nazakina umukino wa Mozambique kubera ikarita y'umutuku yabonye ku mukino wa Cap Verde kuri stade ya Kigali tuze kureba ese igihe cyageze kugira ngo Rubanka Steve ageze mu bakinyi 11 b'amashami Vincent turebe se abakinyi nka Emery Mvuyekure umunyezamu wa mbere muri shampiyona ya Kenya bimeze bite se bigendanye n'uburyo Kwizera Olivier ari kwitwara igihe kirageze ngo abe yagaruka cyangwa se abe yahamagarwa atazakina cyangwa aze nka challenge kuri Kwizera ibyo byose tugiye kubikurikirana cyangwa se tugiye kubiganiraho dufatanyije muri gahunda ya half time ndi kumwe na mugenzi wanjye Eric Mukanya rero tugiye kuba dutangira kugira ngo turambure izi ngingo zose mbabwiye Yesi rero ni half time bisanzwe tujye kuganira Eric rero kuri gahunda ya equipe nationale amavubi urabizi ko nyuma yo kuva muri Chan urazanye umwanya wa gatanu kuri classement general bakoze babaye wa gatanu no mu Rwanda baraje rero bajya mu ngo bisanzwe ariko bagomba kwitegura no mukino wa qualification z'igikombe cy'Afrika 2021 n'umuri kizabera muri Cameroon n'umuri tugomba tugomba gukina na Cameroon mu Rwanda imyitozo igomba gutangira ku wa mbere kuri gahunda zihari nuko rokari igomba gutangira kuri iki cyumweru kuko abakinnyi bagomba guhamagarwa kuri wa gatanu mu masaha y'umugoroba bagomba gutangira imyitozo mbere y'uko bakina na Mozambique ku itariki 24 imikino izabera kuri stade ya Kigali hano i Nyamirambo azaba ari saa 9 zuzuye Eric ukurikije uburyo ki ikipe yaje imeze yavuye muri Chan ugakurikizaho ukongeraho n'abakinnyi bari gukina hanze y'abanyarwanda urabona donc iminsi isigaye iminsi turi ku itariki 5 urumva ni iminsi 19 isigaye uhereye uno munsi urumva ku wa mbere bizaba ari ku itariki 8 urumva hazaba hasigaye iminsi 16 yo kwitegura ukurikije uburyo ki abakinnyi wenda bavuye muri Chan mbere yuko tujya kubakina hanze iyo urebye bari gukina mu Rwanda ubu ngubu cyangwa se abavuye muri Chan 30 ubona bari kuri calibre ko wenda umuntu yanabifashisha bakaba bakiniye match cyangwa se urabona ko imbaraga n'ubundi bavanye hariya bazikomezanyije zafasha noneho twongewe n'abandi bakinnyi bakina hanze bake urakoze Saddam hashize n'iminsi myinshi tunakora box to box kuko abantu benshi ntiyari baduherutse ariko wenda tugarutse ku ino ngingo yo kuganira ku ikipe y'igihugu yacu Amavubi urabona ko ari ikipe ikeneye imbaraga nyinshi kugira ngo byibuze irusheho kugira icyo yakora muri ino mibare myinshi isigaranye muri AFCON qualifier 2021 ikipe y'Amavubi igiye gukina ino mikino ibiri iri mu mibare isaba ko igomba gutsinda ititaye ngo ikizava hagati wenda ya Cameroon na Mozambique na Cameroon na Cap Verde no kuko buriya Mozambique ifite amanota 4 kandi Mozambique buriya niyo mbi izahura na Cap Verde ifite amahirwe kuzana na Cap Verde iyo niyo mpamvu bashobora kuzabaho ikibazo rero ugasanga mu gihe Mozambique yabona inota kuri Cap Verde u Rwanda rugatakaza umukino umwe mu mikino ibiri bafite imbere bizaba birangiye mashami Vincent rero urasabwa kuzatsinda imikino ibiri agomba kuyabona atitaye ku bizava mu yindi mikino ubwo rero icyo navuga yenda kuri squad afite agomba gukoresha turaza kubimenya mu masaha ari imbere y'ikipe ari buze guhamagara ariko urebye abakinnyi yavanye muri Chan n'abakinnyi byamaze kugaragara ko bashoboye kubera ko twabonye ukuntu batogosheje wa mugani batsinze Togo umukino wari ufunguye kandi Togo ni ikipe ikomeye yari yagaragaje ko ari ikipe iryana muri Chan rero mashami Vincent ikintu agomba gukora ngo numva namugiramo inama nk'umuntu unamutse muri iruhande ni ukongera imbaraga hagati mu kibuga abakinnyi yitwa yari afite muri Chan wabonaga ko aracyaburamo experience yari cyaburamo abakinnyi bafite experience ihambaye yego sefu arakina ashinda agakina havamo umwe muri bo
kipe gasa nkaho ihungabanye cyane yashyira muri kengenda himana ukabona ko nawe ntaragira iyo experience waramuhabara imbere y'izamu akaritera hejuru yo gutera mu izamu cyangwa aboneze mu izamu bigaragara ko hakinemo imbaraga za jihad n'abandi batandukanye zagenda ganire nabo akabasha kubakombye akabakina ku mugabane w'Uburayi mu hagati mu kibuga niho hano usa nkaho amashami akeneye kongera imbaraga ubwo ku ruhande rw'ubusatirizi haracyarimo kuganira haracyarimo kuganiriza abakinnyi bo hanze bayobowe na Kevin Monnet bigaragara ko tuzategereza igihe azabonekera nyine akaza agafasha ba Jacques Tuyisenge na Meddy Kagere ukibona ko muri ino minsi nubwo arimo arakina ariko ntabwo yaryana ntabwo ari wa Meddy Kagere twari twifuza asigaye uriya musore wo muri Simba asigaye amuryana umwanya Mugaru na Boko yaraje asigaye bimugora ko ajya mu kibuga birasa nkaho yakagombye gutegereza ko ino generasiyo iri hari agenda atakaza imbaraga zigenda zitaka nyine bagomba gushaka uburyo yinjizamo abandi basore kandi akabagira icyizere rero mashami benshi kintu agomba gukora mu ruhande rw'ubugarizi ho nta kibazo afite Bayisenge mero ngo muri AS Kigali adakina ariko ni umuntu wagaragaje urwego rwo hejuru muri cyane muri mikino ibiri yakinnye Ange na Thierry na wakinnye ubona ko bari ku rwego rwo hejuru kubongeramo Salomo kuzana Salomo ntacyo bitwaye nizamu Olivier Kwizera hari kimenye Yves arasaba kongi kugabanya birabira nta kibazo mwizamu inyuma muri rusange nta kibazo afite hanyuma duhereye nk'umwizamu wari umaze kutubwira department zose reka duhere mwizamu akenshi mu bakina imbere mu gihugu ubwo ni kimenye Yves Kwizera Olivier ubwo turi kugendera ku bakinnyi cyane Kwizera Olivier na Rwabugiri Omar ndetse ugashyiraho na Ndayishimiye Eric Bakame hanyuma ariko nanone turi konekise ku bakina hanze urabona harimo Emery uvuye muri Watasca n'umunyezamu wa mbere muri shampiyona ya Kenya aramutse ahamagawe hari icyo byafasha ni umuntu waza gutanga challenge wenda ku buryo uyu munsi Kwizera ahita ajya ku ruhande cyangwa se ni byiza guhamagara umukinnyi ngiye ku giti cyanjye kugeza ubu ngubu nkurikije ukuntu Kwizera ahagaze kuzana undi munyezamu mu dufite yaba akina hanze cyangwa aho mbona n'ubundi yaba aje kwicara ese ni byiza ko twahamagara umukinnyi akaza ataje gukina atazakina si byiza ko twahamagara umukinnyi ataje aje gukina kubera ko ntago izamu ryacu ntago ribuza abantu batanga experience ku mukinnyi tuvuge niba wenda niwe mu izamu wenda ry'u Rwanda ushobora guhamagara abazamu bageze muri batanu kandi uzakeneramo abantu babiri byibuze kuko byibuze ni iki mikino bidufite ntabwo tuzarenza abazamu babiri imwe yavunika muri ubundi yakina undi yakina ni babiri urumva ni abazamu batatu cyangwa babiri rero muri rusange kuvuga ngo uhamagaye Emery kandi Emery muri uno mukino wa Cape Verde ndibuka ko twagiye no ku kibuga tugiye kureba imyitozo ubona ko Emery ameze neza ariko byari ntunguye kubona atari no mu bakinnyi yitabaje kuri uriya mukino ntabwo numva ko Emery urebye statistike ze ntabwo wenda ndimo ndareba imikino yo arimo bari gutsinda nibo ba mbere ba shampiyona niba rero ahagaze neza kumuzana Mashami Vincent namaze kubona ko ari umuntu utajya wirekura mu mikino ikomeye nk'ingiyi ifite imibare myinshi birasaba rero ko atatekerezwa mu gihe yaba azaza atari gukina numva ko nimo bigiye kwizera rero umuntu uhabwa icyizere ariko si twibaza iriya kata y'umutuku ntabwo izamugiraho ingaruka muri ino mikino ya AFCON ya byararangiye mu gihe itamugiraho ahubwo izamugiraho impact ashobora kumugiraho impact muri cyane ikurikira aramutse ari buyikira mu gihe rero byamugiraho ingaruka Emery yakagombye gutabara n'ingoga akaza akahita aryama kuko kimenye ibi byagaragaye ko forume ze ntabwo zihagaze neza ntabwo ameze neza nta kubeshya sinzi sinajya gusesengura ku muntu kugira iki ntabwo ari umuntu wo kwizirwa kuba yabanzaniza yaba ari kuri bench akaza gufasha mu gihe habaye ikibazo gikomeye ariko si umuntu wo kujya mu kwikingaho kuko ino mikino uko ari ibiri tuzabona amakipe akomeye amakipe yadutsinze mu mikino ibanza yego ni amakipe rero tugomba gutsinda uko byagenda kose kandi ko birashoboka mu buhe buryo katuvuge mu mibare niba maze kubwira imibare kugira ngo Cameroon ni ya mbere y'amanota 10 imikino itatu Mozambique ifite amanota 4 cyo kimwe na Cape Verde mu gihe u Rwanda rufite amanota 4 mu gihe u Rwanda rwagira amanota 6 yahita aba 8 Mozambique ubwo birasa u Rwanda ruyitsinze yaguma kuri ya 4 none bigasaba ko Cape Verde itsindwa cyangwa ikanganya na Cameroon
ahubwo igomba gutsindwa cyangwa inkanganye na Nigeria igomba kamera ni igomba guhonda ahubwo Mozambique igomba kuzanganya cyangwa igatsindwa na Cape Verde niyo mibare izafasha amavubi mu jamu babaza hanyuma ikihutirwa cya mbere nuko amavubi kubona amanota 6 birashoboka mu guhemba cyo ndabona amavubi ho muri cya kibazo yari arimo muri cyane ku mukino wa gatatu umwitsinda ivuga ngo ngomba gutsinda ngomba nta kindi ngomba gukora niho hantu mbona rero mashama hagaze agomba kuvuga ngo nditabaza imbaraga zose zishoboka ndashyiramo umukino rero wese ugomba gutanga itandukaniro kugira ngo mbone amanota 6 gutsindira Mozambique mu Rwanda biroroshye hanyuma wari kuvuga ku kintu tuvuga ku kintu cy'amamediateri ku mpungenge ku session duhaye kuri uburyo mediane y'u Rwanda yitwaye muri cyane wabonaga ko nyine uvuyemo ni wa wundi uvamo nyine twashira uje n'undi ni nko gusimbura bisanzwe ntabwo aje kuri Calibre ntiwari urimo mbere hanyuma twabonye ko Kalisa Rashid yakinnye match zose arwaye niyo anazirangiza hanyuma iyo urebye noneho mu bantu dusigaranye bari bakina hanze bashobora kuza gutanga iyo ramforo hari hagati mu kibuga harimo Bizimana Jihad amaze amezi agera kuri 4 adakina na match bakinyije ubundi ntabwo yigeze yigaragaramo baranatsinzwe ibitego 3 kuri 2 n'abanyuma muri ariko ku myitozo ariko imyitozo arayikora nk'uko yayikoraga kuri match ya Cape Verde kandi twabonye umusaruro yatanze ari umwe mu bakinnyi bari bafite amanota make icyo nacyo umuntu yakigira ikibazo kuko n'icyo gihe yaje n'ubundi asanzwe akora imyitozo ariko mu buryo bwa forume nyine cyangwa se ibihe byiza mu situasiyo y'umukinnyi abarimo ntabwo tuzi niba uko yari ameze kuri Cape Verde hari icyahindutse cyangwa se ugiye ntambu unafite ntabwo uri imvune twumva afite jihad experience yakora hanyuma ari niyo nzima yabonye ikarita y'umutuku we ntarimo kuri Cape Verde yabonye ikarita y'umutuku urumva we ntarimo undi muntu ukina hagati ni Haruna Niyonzima nawe ntabwo ari gukina muri shampiyona ya Tanzania n'ejo kuri uyu wa kane batsinzwe n'ikipe ya Coastal Union ibitego 2-1 ntabwo yigeze ajya mu kibuga match narayirebye undi navuga ukina uri gukina w'umuprofesiyoneli uri gukina hagati mu kibuga ni Rwanka Steve nawe ni umukinnyi uza yaba abajihadi bafite forume nke yaba bazifite nyinshi yaba bari bari hasi ntabwo ni umwanya hanyuma niwe mukinnyi byibuze mbona ubu ngubu ukina hanze hagati uri gukora noneho Eric mbwira igihe kirageze ko Steve iyo ruje ya ikata y'umutuku ya ari izo miforume cyangwa se ibihe bibi Bizimana arimo Steve arakenewe mu kibuga hagati muri rusange n'uruhererekane rw'ibibazo ya mbere dukeneye ibibazo dukeneye amanota 6 kibuga hagati dukeneye amanota 6 kandi dukeneye amanota 6 kandi tuzajya gutangira sisiteme yo kumenyereza abakinnyi bashya bashya bimeza muri no risk arimo ntabwo bimwemerera ko yafata icyo cyemezo nyandi tuzabona nyine mashami bensa azagarura ya squad ni ya flash disk icyo cyo kizaba kuko aho uri muri risk acungira kuri experience kugira ngo arebe byibuze experience kuzatanga umusaruro ni ikipe cyo ntabwo azafata risk yo gufata rubanga kuko ngo amushyiremo cyangwa ngo afate Haruna muzane azi ko afate nka ruboneka boss n'ubusanzwe ntabwo ibi nabikora n'abantu n'umuntu n'abantu amushyira make agitangira mu kipe y'igihugu biragoye cyane n'usanye amashami bensa azakoresha squad wenda yongeremo Fabrice kuko ko wenda yigaragaje muri cyane ariko biragoye gufata umukinnyi mushyashya akamuzana muri squad igomba kuba itsinze biragoye kuko ni ahita akina ya system tuvuga ngo ni defense yo kwirwanaho ntafungura agakina kandi dukeneye amashami ko azafungura akataka agatsinda tukaba tugeze noneho muri attack mu busatirizi tukaba tumaze kubona hari Jacques Tuyisenge utazaboneka kubera ikibazo cy'imvune yakuye muri Chan tukaba dufite mu basigaye harimo Kagereme ariko none ufite forume ziri hasi ntabwo ndi bubure kukivuga inde Medi Kagereme kubera ko ari gukina ntabwo ari gukina tukaba dufite umusore witwa Mico Juste nawe ntabwo amaze igihe atarako adakumvenka ubwo akazana Daniel Usengimana ufitemo Daniel Usengimana ibereye mu bihe bye byiza na tutabura kuvuga ko ari mu bihe nyine ni nako ari wa mukinnyi wahita ushyira mu kibuga uvuze uvuga ngo ngiye kumutegerezaho ibintu byinshi ubwo byibuze mu nzu dusigaranye ni Sugira Ernest ni Sugira Ernest urumva ni rage ugomba kujyamo akagerageza ko mashami amushyiramo mentalite yo kumva ko ari umukinnyi agiye kuba muri deye ugomba kuba yikoreye gushaka igitego ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda ugomba rero nawe bakiri dufite nta bakinnyi benshi dufite buri gamu kuvuga ikibazo dufite ubungubu ni ikibazo cyo kumenya ngo hagati bizagenda gute hagati ariko hagati tucyafitemo abakinnyi benshi ri ba Jabez hari
barimo barimo bazagenda bashirwa muri usanga ko muri no mikino tugiye gukina dukeneye abakinnyi bafite imbaraga abakinnyi bafite ishobozi Hakizimana Muhadjiri yashobora kuba yakina hagati ariko nayo ni ukumuhengeka abahengetse kenshi n'ubusa nk'ari ukumuhengeka ariko ngiye mbona sinzi wenda bishobora kuzagira mu bunararibonye abatoza bafite bashobora kuzareba uburyo bahindura system wenda y'imikinire y'ikipe y'u Rwanda kuko urumva ko mu buryo bakina bo usanga wenda bugarira cyane nk'uko tubivuga umutoza kanaka harimo no gutinya wenda harimo no gutinya adversaire atatsinga ibitego byinshi muri match imwe ariko ubundi muri rusange Shami Vincent asabwa ko yazashaka uburyo yajya ashyiramo abantu bari bakina offensive ku buryo bwinshi njye nibaza impamvu rutanga adakina sinzi impamvu kuko rutanga buriya iyo urebye uburyo iyo umushyize mu ikipe n'imipini yataka n'uburyo azamura imipira myinshi imbere ya imbere y'inyine y'izamu ubona ko ari umukinnyi barakuba ikintu ubona ko ari umukinnyi wagombye kuba yifashishwa utiteye kuri wa mani ishimwe Emmanuel uvuga ngo byibuze waza kumwifashisha ngo abantu ngo niwe uri bubanzemo ngo wafashe risike ishyiramo urutanga azamura imipira ubwo ntabwo igihe kirageze ngo n'umutoza agifata risike nkuko yifashe kuri yifashe agashyiramo rugby muri match ebyiri yose agafata risike agashyiramo abakinnyi bakina basatira yego umugugariza agasigamo ba bakinnyi nka bane batatu agashyiramo abakinnyi bagiye imbere gushaka ibitego nabonye amavuri ntashobora kujya buri ibitego biri mu kino muri match kuri za Kameruni na za za Cote d'Ivoire na za Guinea birashoboka ko ano mavubi dufite ngiye narabivuze muri box to box y'igihe cyashije ati amavubi birashoboka ko yagiye no mu gikombe cy'isi ariko birasabwa ko hahinduka mentalite yo kuvuga ngo imikinire yabo iragira kurwa muri ubu buryo nyine Mashami Vincent afata risque ajya akina afunguye uno narangiza akina ikindi kibazo nabonye ko n'abakinnyi b'amavubi iyo babonye kapiteni asohotse mu kibuga hari bacika imbaraga sinzi ikintu cyabaye kuko nabibonye muri cyane nabonye Jacques Tissé asohotse mu kibuga mbona icitse imbaraga kibaza ni umukinnyi umwe ugomba kubabwira ko bagomba gukora kugira ngo baharanire intsinzi biri mu bintu bigomba kugenda hindura nabonye no mu masezerano batangaje ko bamutegerejeho umusaruro imbere mu kibuga no hanze hanyuma uwo hanze w'ikibuga ubwo ni uwuhe muri rusange ni ukugenda azamura mantete z'abashyigi akabaganiriza akabumvisha ko ari byo bashoboye gukora agakurikirana n'iyo myitozo yabo ku giti cyabo mu gikorwa ni byinshi agomba kuvuze ku kintu cyo kuvuga ngo umusaruro ukurikije uko wenda ibyo yatanze mu gihe yari amaze igihe yasize inyuze amasezerano mu match yakinnye ureba muri statement batanze ubona bihura n'ibyo n'ibyabereye mu kibuga reka nkubwire rero Mashami Vincent ntabwo njya mujajinga cyananje kuvuga nti Mashami Vincent bamuvano kugira ngo bazane umuzungu runo aba bakarume akarume nyine ubwo bande abamuhakaza ariko ntabwo njye njajinga Mashami na Isidamu unaguha ikipe y'u Rwanda wayitoza maya gutese wayitoza icyo mvuze so kuvuga ngo turagenda ku madigiri ufite n'ibiki ndagendera kuri ere mufite mu ikipe y'igihugu dufite abakinnyi beza haya bari hanze y'u Rwanda no mu Rwanda ariko kuba bahure na Mashami rero icyo agomba gukora ni ibyo bamuhaye bigomba kumufasha gufasha abo bakinnyi guhura bagahuza umwuka bagatsinda system nawe agomba gukina akazikora agatsinda ariko ibyo byose Mashami azabikora ari ukubera ko babayobozi bamufashije kubona imikino ya gicuti bamufashije kwitegura kujya kureba abakinnyi be akamenya ukuntu abakinnyi be bameze ko Mashami nazafata turiya tumiliyoni 1 none ni nkeya miliyoni eshatu niba ari izahembwa urazifata uzitegemo ujye kureba mu Nepal kiyoma nuko ujye muri Tanzania umare y'ukwezi konsoma muri hoteli n'ibiki ntabwo amafaranga yazayamarira mu byo kujya kureba abakinnyi kandi akeneye gutunga umuryango n'ibindi bikorwa bye bigomba gutera imbere rero bagomba kumufasha muri izo transportation muri byo accommodation akajya kubayo akamenya situation z'abakinnyi akazana package yuze akavuga ati no rwatubyaye nzaza mukinisha muri ubu buryo nzi uburyo abameze mu ikipe ye uburyo banamukinisha ni gute kandi muri muzana mu kipe nkamukinije wenda ari umuntu ugomba guhura inyuma agafasha agafatanya na Ange cyangwa wenda agafatanya na Tsini ariko wenda ashobora kujya imbere akajya anasohoka muri defense akajya mu Tsini akaba ari umuntu nyine umuvi witanga rero muri rusange n'ibyo byose umutoza agomba gufashwamo akabasha no kujya abona uko akinisha ba bakinnyi niyo mpamvu usanga niyo afitemo ba bakinnyi benshi bavuye ku mugabane w'u Burayi
kwese twasakuza ati ngo ni defensive ni defensive nyine yirinda kuba yatandaraza gato agatsindwa kuko abakinnyi batarabamenya niyo mpamvu usanga batestinga mu mukino wa mbere agahura na Uganda mu mukino wa kabiri agahura na Maroc n'urugero iyo bahindura akabona kubona aba bakinnyi noneho bamaze iminsi muri coronavirus bamaze iminsi badakina nibwo yemeye kufata risk ku mukino wa nyuma onatugo agarekora no akavuga ati kamwe mbaye mbaye niyo mpamvu uzasanga rero ino mikino agiye gukina mashami bivenze ikintu mwitezeho ikintu mwitezeho mu mikino cyo 20 menye nizeye ko mashami bivenze azarekura azafungura ukarekura kuri ba Jose Luis Mixon kubera iki kubera iki mashami bivenze afite umwaka umwe agiye kwigaragazamo kandi umwaka umwe agiye kwigaragazamo ni umwaka agiye kuhera ku mikino ibiri ya Mozambique na Cameroon ino mikino nana mukayitinzwe ntacyo bivuze ku mwaka ntabwo bazamusezerera ariko azabasigaye task ikomeye muri kalifikasiyo yo mu gikombe cy'isi naho rero agomba kuvuga ngo aba bakinnyi ntangiranye muri Afuko nzabakoresha no mu gikombe cy'isi nzi uba abakinnyi nabakoresheje gute muri za tactique nakoresheje muri ya mikino yabanje kuko ntabwo ntekereza ko gutandaraza imbere ya Uganda azi uburyo abakinnyi bakomeye bamaze kuba abakinnyi bo mu karere bajye gutandaraza imbere ya Kenya atandaraza imbere y'ino kipe ya Mali atarabanza kuboreye muri iyo mikino byibuze imbere ya Mozambique kuvuga iyi mikino ibiri igiye kumufasha gutegura gutegura kuzajya mu kalifikasiyo z'igikombe yego kwitwara neza muri ziriya kalifikasiyo z'igikombe cy'isi zizatanya no muri Kanama muri Kamena kwa gatandatu bivuze yuko agomba kwigaragaza neza mu no mikino ibiri igomba guha amashami uburyo agomba kwitwara neza mu gikombe hanyuma box y'umusizi twasoreza cyangwa Box seka dusoreza ahangaha twifuriza abantu bose weekend nziza no gukomeza kunogerwa na gahunda zose tugenda tubategurira by'umwihariko banyuze kuri website ya Halftime kuko tubaha amakuru menshi mbere yo kuza kuyasesengura hano yego n'ibindi byose bibera muri gahunda za weekend ubwo igihari cyane cyane Champions League muri weekend amakipe nka Simba izabiri gukina na ya Elmerek muzaba kubitana kabisa imikino igiye kuza ikurikira barahura muri kino cy'umwe no muri kino cy'umwe bita bongera bahure buryo Simba iramo itsinze no mikino ni direct leta yikomereza muri kimwe cya kane ubwo rero harimo umunyarwanda Medical Gere dutegereje kureba niba ku minsi ejo azabanza ariko mbona ko bigoye cyane kubera ko muri no mibare n'umutoza Gomez afite ntabwo yamubanza ashobora kutabanza nk'uko hari Chris Cooper Mchimba Mugaru umunyakongoman kaza na John Boko nawe yarakize yakinye n'imikino ibiri iheruka kuko umutoza ntabwo azafata ikipe yatsinze Al-Ahli ifite igikombe ngo ayifate ayahita ayivanamo kandi nta kibazo bakinnyi bafite kuko ari Merek ni imwe mu makipe adakomeye muri iri tsinda ni ikipe imaze nta noti irabona imaze gutsindwa imikino ibiri hanyuma hakaza ikipe ya AS Vita Club nayo yabatsinze ibitego bine hanyuma ikipe ya Al-Ahli nayo ifite amanota 3 yakuye n'ubundi kuri Al-Merek ubwo bivuze ko Simba yatangiye neza muri Rwanda yatangiye neza gutsinda kuva inota muri Congo ikazi gakabona inota kuri ino kipe wa ikipe ya gatatu ku isi Simba yatangiye neza niramuka idakomeje zabirimo yirirangara ugomba gutsinda ino mikino ikahita isoza diro ubwo rero Simba ifite amanota 6 hanyuma Al-Ahli ifite amanota 3 AS Vita Club 3 mu gihe Al-Merek ifite ubusa bagomba kuba bahura rero kuri uyu wa kuri iki kuri wa gatandatu n'ubundi tariki 6 z'ukwa gatatu bazaba ari saa 9 z'i Kigali ubwo rero hazaba ari saa 10 mu gihugu cya Tanzania Dar es Salaam ubwo rero twifurize Medical Gere kuwenda kuba yabona iminota mike kugira ngo yarayibona iminota 5 10 barayimuha ariko sinzi impamvu buri mu byiza basaba ko babanza gutsinda no mikino byibuze umutoza afate risk amushyiremo rero yongera yagaruye icyizere cyo kubera ko bisa nk'aho hari ikintu ayo afite amakenga menshi bameze kuri Medical Gere reka ngushimire rero reka ngushimire rese da ibyo byiza komeza irinde coronavirus n'abandi babadukurikira birinde coronavirus bambara agapfukamunwa kwibagirwe mwitabire inkingo bazamaze kuhagera mwirinde gutegura ibirori ya kuko ibintu ntago birafu ntakare nabyo ni ingenzi mukamenya gukaraba intoki kenshi cyane sanitizer ukayigendana ukabasha gukaraba mbere yo kwinjira ahatega moto fata agatambaro kuba kabanza ku musatsi kugira ngo utaza kubugwa mu cyaha cyangwa se mu ikosi yes bagira ubuzima bwiza banasoma Halftime akadomo rwa murakoze cyane.